urakaza neza kuri Intsinzi motivation, urakaza neza mu nyanja y'urukundo. Hari igihe urukundo ruba nk'inyanja, ruba runini rufite ubwiza ariko kandi rugira imivumba, imiyaga n'ibibazo bishobora gutuma umuntu atakaza inzira. Iyi ni inkuru yitwa inyanja y'urukundo. Ni inkuru y'abantu babiri, Aline na Bosco, bahuriye mu buzima busanzwe ariko bakisanga mu rukundo rufite ibigeragezo bikomeye nk'imivumba y'inyanja. Ni inkuru itwigisha ko urukundo atari ibihe byiza gusa, ahubwo ari n'ibihe bigoye. Aline yari umukobwa akunda ituze, wiga kandi wiyubaha, afite indozi zo kuzagera ejo hazaza. Bosco nawe yari umusore ukora akazi koroheje, afite inzozi nziza nini zo kuzahindura ubuzima bwiwe. Bahuye igihe Aline yari mu rugendo, imodoka yari arimo igira ikibazo. Bosco niwe wamufashije kuyikosora atamusabye ikiguzi. Aline atangazwa n'ukuntu Bosco yari umuntu w'umutima mwiza. Bosco nawe atangazwa n'ubwitonzi bwa Aline. Aho niho urukundo rwatangiriye nk'umuyaga woroheje ku nkombe z'inyanja. Nyuma y'igihe gito batangira kuvugana buri munsi, ivyiyumviro bitangira gukura buhoro buhoro, baganira ku nzozi zabo, bagasangira ibitekerezo, bakifashanya mu bibazo byabo bya buri munsi. Aline atangira kubona Bosco nk'umuntu w'umutima mwiza kurusha uko abantu bamubona. Bosco nawe akabona Aline nk'umuntu wihariye atandukanye n'abandi. Urukundo rwabo rutangira kugaragara nk'inyanja ituje. Ariko nk'uko inyanja idahora ituje, n'urukundo rwabo rwatangiye kugira imivumba. Hari ibibazo bitangiye kugaragara. Aline afite umuryango utabishimiye, Bosco atari afite amafaranga ahagije. Abantu batangira kuvuga no kubacira urubanza. Abantu bamwe bati uwo musore ntashobora kumubera ejo heza. Ibi bituma urukundo rwabo rutangira kunyeganyezwa. Uko iminsi ishira, ibibazo biriyongera. Bosco abura akazi, Aline agahura n'igitutu c'umuryango. Urukundo rwabo rutangira kugira ibihe bigoye byo gucika intege. Hari igihe batangira kutumvikana, hari igihe bumvaga ko bashobora gutandukana burundu. Aho niho urukundo ruba nk'inyanja ifite imivumba, umuyaga mwinshi, aho ubwato bushobora kurengerwa. Nyuma y'ibihe bikomeye, bombi bicara baganira ku buzima bwabo. Bosco aravuga ati, ndagukunda ariko sinshaka kugutakaza, sinshaka kugutuma ubuzima bwawe buhungabana kubera njye. Ariko nawe urasoma. Aline nawe aramusubiza ati, urukundo si amafaranga Bosco, canke ubuzima bworoshe gusa, ni umutima. Ariko ibibazo bikomeye birakomeza kuba. Ese urukundo rwonyine rushobora gutsinda imivumba y'ubuzima? Nyuma y'igihe cyo kwibaza, bafata icyemezo cyo kutarekurana. Ako kanya baragwana, bashakisha akazi, barashyigikirana, biga kwihangana. Urukundo rwabo rutangira kuba nk'ubwato bufite umushoferi w'umuhanga mu nyanja igoye. Nubwo batabayeho ubuzima bworoshe, ariko Aline na Bosco bamenye ko urukundo rutari ibihe byiza gusa, imivumba itarusenya, ahubwo irukarushaho gukomera. Kwihangana ari ishingiro ry'urukundo nyarwo. Inyigisho z'iyi nkuru: urukundo ni nk'inyanja, rugira ubwiza ariko rugira imivumba. Urukundo nyarwo rusaba kwihangana, si uguhita ureka igihe habaye ibibazo. Ibibazo ntibisenya urukundo, birarugerageza, bigaragaza niba ufite imizi cyangwa rwarangiriye ku marangamutima. Kwigwanaho ni ingenzi mu rukundo. Urukundo rutagira imbaraga zo kurwanira ruba ruke cyane. Inyanja y'urukundo twigisha ko urukundo nyarwo rutagira inzira yoroshe, ruba rufite imivumba, ariko iyo abantu bombi bafite umutima umwe, rushobora kubageza ku nkombe y'amahoro. Ndagushimiye wabanye nanje, Jehumva ya Alexis Live and Valane, na ni kuri Intsinzi motivation. Tukwibutsa gukora subscribe ndetse no kuduterera ivyiyumviro babicishije muri commentaire.